kutazakira, abaganga bakubwiye ko ugomba gutegereza Imana, abaganga bakubwiye ko iyo ndwara itakira, ariko akira gukira mu izina rya Yesu, akira gukira mu izina rya Yesu. Umaze igihe kirekire urwaye diyabete, akira gukira diyabete, akira gukira diyabete, akira gukira diyabete. Umaze igihe kirekire urwaye sida, akira gukira sida, akira gukira sida. Umaze igihe kirekire urwaye kanseri, akira gukira kanseri, akira gukira kanseri. Umaze igihe kirekire urwaye amaguru, akira gukira amaguru. Urwaye mu mpyiko, akira gukira impyiko. Urwaye umutwe udakira, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe. Rere boninivo, akira gukira umutwe. Nakubwiye ngo turi mu ijambo bita twinjire mu gitabo cya Danieli bice byaho 2 umurongo waho wa 46 turageza kuri 48. Jambo ry'Imana riratubwira ngo nuko umwami Nebukadinezari aherako yikubita hasi yubamye aramya Danieli, ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza imibavu. 47. Nuko umwami abwira Danieli ati nukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana, ni umwami w'abami kandi niyihishura ibihishwe, kuko ishobora guhishura ibyo byahishwe. 48. Nuko umwami aherako akuza Danieli, amugororera ingororano nyinshi zikomeye, amuha gutwara igihugu cyose cy'i Babuloni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Yesu aguhe umugisha. Dusomye inkuru y'umugabo umwe cyangwa se umusore umwe, reka ariko mbivuga, umuntu witwa Danieli. Uyu mugabo Danieli bari mu gihugu kitari kiwabo, hari igihe bavuye mu bunyage bamaze kubanyaga. Nebukadinezari abashyize mu gihugu cye. Yesu ashimwe cyane. Iyo uhereye ku gice cya 2 ugahera ku murongo waho wa mbere, niho twereka ukuntu umwami yerose inzozi, ahamagara abanyabwenge, ariko habura umunyabwenge wazisobanura. Tuvuge ngo amen. Ndetse atanga itegeko, aravuga ngo utari bubashe kuzisobanura akwiye kwicwa, kuko cyari igihe aba bagabo bari mu gihe cy'ishuri ry'abanyabwenge, bari mu banyabwenge. Danieli nawe rero yari mwe mu banyabwenge bari mu icyo gihugu, bari abanyabwenge bari mu icyo gihugu. Ariko igitangaje, biragoye kuba umwami yari kurota inzozi hanyuma akavuga ngo narose inzozi nta nasobanura izo arizo, agatanga itegeko akavuga ngo utari buzisobanure. Aravuga ngo abanyabwenge bari muri mwebwe nkeneye ko muzisobanura. Yesu ashimwe cyane. Atanga itegeko, harimo abanyabwenge cyane, abantu b'abanyabwenge bari mu iki gihugu cy'i Babuloni, harimo abanyabwenge benshi, harimo abapfumu, harimo abakonikoni babasha gusobanura zino nzozi. Ariko kugira ngo Imana yigaragaze, kugira ngo Danieli amenyekane, Imana izihisha abanyabwenge benshi. Hanyuma atanga itegeko, aranavuga ngo abanyabwenge bari muri hano, abanyabwenge bahari utari buzisobanure. Ndetse ngo igihe kiragira abantu bashyira mu nzu y'imbohe, ba Danieli barafungwa. Yesu ashimwe. Hanyuma bageze mu nzu y'imbohe, Danieli ngo asenga Imana, ahamagara Imana. Ndakubwira ngo iyi Mana ifite inzira nyinshi yanyuramo ikagutabara. Iyo yabesheje amaso wowe ubona ko nta butabazi, ariko ndakubwira ngo humura, haracyari ibyiringiro. Ndakwibutsa ko yatabaye Danieli niyo Mana dukorera. Havuze ngo nuko umwami Nebukadinezari aherako yikubita hasi yubamye. Haleluya. Ngo aramya Danieli. Umwami Nebukadinezari aherako ngo yikubita hasi yubamye. Yesu ashimwe cyane. Ndakubwira ngo iki gihe cyari igihe gikomeye. Umwami yari amaze kurota inzozi, ahamagara abanyabwenge, arabwira ngo narose inzozi, hanyuma buri wese azisobanure. Utari buzisobanure araza kwicwa. Cyari igihe gikomeye cyane. Danieli yaciye mu gihe gikomeye. Danieli yahuye n'ibigeragezo, Danieli yahuye n'intambara nyinshi bageze mu gihugu cy'i Babuloni. Igihe bicaraga ku meza y'ibwami, nibwo Danieli yasengesheje umutima, aravuga ngo Uwiteka uturinde cyane, ndetse uturinde ntitwiyandurishe ibyo kurya by'ibwami. Twongera tuvuge ngo amina. Aravuga ngo turinde twakwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Hanyuma uyu mugabo Nebukadinezari amaze kurota izi nzozi, atanga itegeko, aravuga ngo iri tegeko riratanzwe, utari busobanura izi nzozi araza kwicwa. Hanyuma abasore 3 barabafunga.
Yesu ashimwe cyane. Barabafunga. Hasi yatubwiye ngo nuko bamaze gufungwa bamaze kujya mu nzu y'imbohe, bamaze gufungwa, nibwo Uwiteka yasanze Danieli amuhishurira inzozi umwami yarose. Yesu ashimwe cyane. Amuhishurira inzozi umwami yarose. Ndi ku ijambo rivuga ngo aya magambo ubutwaye ijambo watubwiye ngo nuko umwami Nebukadinezari ahera ko yikubita hasi yubamye. Aho niho nshaka gusa, ndumva hariho nkeneye gusa. Ahera ko yikubita hasi yubamye. Ndagira kubwira ngo uyu mwanya ibyo bigutinyutse, ibyo bigufasha ijambo, Imana iguteye iteka bizahindura amagambo. Ibyo bana bidashoboka Imana irabishoboye. Hari igihe uri kurebesha amaso y'umubiri ukabona ko byarangiye, ariko wandika ngo ntibirarangira kuko Yesu Nyiringabo aracyari ku ngoma. Tuvuge ngo amina. Ndagira kubwira ngo iyo urebesheje amaso y'umubiri ubona ko birangiye. Igihe kimwe Dawidi yanditse amagambo aravuga ngo Uwiteka utubabarire kandi wongere utubabarire kandi wongere utubabarire, kuko duhaze cyane igisuzuguriro, imitima yacu ihaze cyane gukobwa n'abibone ngo ndetse no gusuzugurwa n'abaruhukira mu mahoro. Rero nuko na Danieli byamugendekeye, ariko Uwiteka abana nawe. Yesu ashimwe cyane. Imana ishyigikira Danieli mu gihugu cy'i Babuloni. Imana ibana na Danieli mu gihugu cy'i Babuloni. Haleluya. Amagambo yatubwiye ngo nuko umwami ahera ko yikubita hasi yubamye. Haleluya. Havuze ngo nuko umwami ahera ko yikubita hasi yubamye. Haleluya. Yikubita hasi yubamye. Aravuga ngo habeho Imana ya Danieli. Aravuga ngo menye neza yuko nta yindi Imana iriho. Menye neza yuko nta yindi Imana iriho. Aravuga ngo nukuri nuko menye neza yuko nta yindi Imana iriho uretse Imana ya Meshaki, Saduraka na Abedenego. Ndagira kubwira ngo kugira ngo bemere ko Danieli asenga nuko Imana yabanye na Danieli. Kugira ngo umwami Nebukadinezari yemere ko Danieli asenga nuko Imana yabanye nawe. Ukeneye ibimenyetso bifatika byo kugira ngo abantu bamenye ko wasenze. Ukeneye ibimenyetso bifatika abadayimoni bakamenya ko usenga. Ukeneye ibimenyetso bifatika n'abarozi bakamenya ko wasenze Imana nyamana. Yesu ashimwe cyane. Danieli abana n'Imana. Danieli abana n'Imana. Danieli abana n'Imana mu gihugu cy'i Babuloni. Danieli abana n'Imana. Danieli asenga Imana. Danieli yiringira Imana. Ngo nuko umwami ahera ko yikubita hasi yubamye. Ngo arangije kuza Danieli amwegura igihugu cyose cy'i Babuloni, amwegura ubutware. Aramubwira ati nukuri Danieli, utazasenga Imana yanyu azajugunywe, utazasenga Imana yanyu. Nuko haravuze ngo nuko umwami abwira Danieli ati ni ukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana. Ngo nuko umwami abwira Danieli ati nukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana. Ni umwami ukomeye cyane, niyo Mana nyamana. Haleluya. Danieli yaramaze gusobanura inzozi umwami yarose. Danieli yaramaze guhamya Imana imbere y'abanyamahanga. Yaramaze gusenga Imana. Nigeze nk'undi gihe kimwe bageze mu gihugu cy'i Babuloni, ubwo bari banze kuyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Igihe cyarageze ngo bakajya babaha imboga. Igihe kigeze ngo n'imboga zirahagara ntibazibaha, ngo bamara iminsi batariye. Ngo basubira kureba ko bananutse cyangwa ntacyo babaye. Ngo basanga abasore bahagaze neza. Ngo basanga nta nubwo bananutse, nta nicyo babaye. Havuze ngo nuko umwami ahera ko akuza Danieli, aramugororera. Haleluya. Akuza Danieli aramugororera. Haleluya. Amuha ubutware mu gihugu cy'i Babuloni. Amuha ubutware, amuha igihugu cy'i Babuloni, amuha kukiyobora. Amuha kuyobora abanyabwenge bose bari muri icyo gihugu, kuko abanyabwenge bose byari byarangiye. Birashoboka uyu mwanya wakwitabaza abanyabwenge, wakwitabaza, reka mbyite nk'uko nguko. Ushobora kumara igihe kirekire utarashaka, ukibwira ko nujya mu bapfumu aribwo uraza gusubizwa. Ukubwira ko bakubeshya. Hariho n'igihe n'uwigeze kubwira ko hari igihe bagenda bakaguhanga imiti ukayikenyereraho, ukibwira ko iyo miti ariyo izatuma ushaka, ariko iyo miti baguhaye ni imiti gutera umwaka ntacyo yakumarira.
Yesu ashimwe cyane. Ushobora kumara igihe kirekire usengera umwana ukibwira ko abapfumu bazagufasha ukamubona, ariko umenya ibanga ntacyo abapfumu bazakumarira. Nubwo bamuguha umwana atuzuye kuko nta kiza kibavamo, ariko umuntu wiringiye Imana azakorwa n'isoni. Uwiringiye Imana Imana izabana nawe. Abasore batatu bahuye n'ibigeragezo, ndetse igihe ngo cyarageze Meshaki, Saduraka na Abedenego, Danieli ngo nuko hasi aravuga ngo nuko Danieli asaba umwami ko aba basore batatu Meshaki, Saduraka na Abedenego ngo babaha ubutware, bakabego nabo bakabaha kuyobora, bakabaha nabo ubutware, babaha ubutware bwo kuyobora. Ngo nuko maze haravuze ngo maze Danieli asabira Saduraka na Meshaki na Abedenego ubutware bw'igihugu, urumva bw'igihugu cy'i Babuloni. Bivuze ngo Danieli yaramaze kugera ku ngoma, yaramaze guhabwa ubushobozi, nawe abasabira ububasha. Arababwira ati, asaba umwami, arabwira umwami ati wamfasha nabo bakayobora, nabo wabafasha bakaba abayobozi. Ariko nubwo bari bamaze kuba abayobozi, igihe cyarageze n'undi Nebukadinezari ntiyabihanganira, arongera atanga irindi tegeko ryo kugira ngo bajye basenga imana ze. Yesu ashimwe cyane. Ariko nanone barongera bahagarara bemye. Ndagira mbwira ngo mu kibazo uhagazemo utegetswe kugihagararamo neza, mu bigeragezo uhagazemo utegetswe kubihagararamo neza. Ndagira mbwira ngo nta muntu uhora arira, nta n'umuntu uhora ababaye, icyo ko nta n'umuntu uhora anezerewe, kuko ntago wahora wishimye gusa. Haba igihe haza n'ibigeragezo kugira ngo Imana isuzume kwizera kwawe, kugira ngo Imana isuzume guhamya kwawe. Haleluya. Imana yagiye kwemera ko Danieli akuzwa. Imana yemera ko umwami akuza Danieli, kuko Danieli yahagaze mu birindiro. Danieli mu gihe byari bikomeye ntago yigeze yiyanduza, yahagaze mu byiringiro, arakomera kandi arihangana. Nakubwiye ngo birashoboka ko uyu mwanya uri kurebesha amaso ubona ko byarangiye. Danieli ageze mu gihe gikomeye, ubwo yasengaga avuga ngo Uwiteka mbishura inzozi umwami yarose. Danieli yahagaze mu byubahiro, ahagarara mu mbaraga z'Imana. Haleluya. Nibwo yamubwiye ngo Nyagasani, nakwitegereje mbona ubwami bwawe buri gusoza. Hayiwe, nakwitegereje mbona uri kurangiza garani, mbona uri gusoza. Amubwira ngo igishushanyo wagiye urota, kubera umwanya afite ntago nshaka kubyinjiramo. Ariko Danieli ahagarara neza, ngo nuko umwami ahera ko yikubita hasi yubamye. Haleluya. Ndagira mbwira ngo nawe ibyo biguteye kubura ibyiringiro, ibyo biguteye kubura amahoro, bitera umugongo bibwira ngo nacyagihe Imana irahabaye. Nigeze mbabwira ngo hari igihe shitani akuruma umuntu ibyiringiro akakwica neza, nawe waresha amaso ukavuga ngo ndapfuye, ariko niyabwira ngo haracyari ibyiringiro. Imana yakira kiyagije, Imana yakira cyafite imbaraga n'ubushobozi. Tuvuge ngo amina rata. Uyu ni umwaka wo gusenga. Ndagira ngo kandi mwibutse ibigeragezo uhagazemo, intambara uhagazemo, amaruri kurira, ibyo ubona bidashoboka. Ndagira mbwira ngo bitera umugongo amaso yahanga Uwiteka. Umwaka tugezemo turi gusoza umwaka. Vision 2020 yagoye abantu, turimo turayisoza. Wa mwaka waruhisha abantu, turi kusoza. Ariko ndagira mbwira ngo ongera saba Imana imbaraga kugira ngo uyu mwaka usoze neza. Ni umwaka ubugoye abantu, aba ari umwaka uruhisha abantu. Niwe mwaka shitani abagira ngo abe yakwica abantu, abiyahura, abakura amasezerano, abateza impanuka, mbese aba ari umwaka wo kugira ngo ube maso. Kwezi kwa 11 n'ukwa 12 ni ukwezi ko kuba maso ku muntu wese usenga, ni ukwezi ko kwegera Imana, ni ukwezi ko gusenga, ni ukwezi ko gufunguza amasezerano yawe, ni ukwezi ko gusengera amasezerano y'ejo hazaza, ni ukwezi ko gusenga kugira ngo uku kwezi ugusoze uhagaze neza, ni ukwezi ko kugira ngo usenge Imana. Rero wikwemera ko shitani kugira ngo ntago bizemera, wibyemera ngo nawe urebesha amaso uvuga ngo ntibizemera. Oya, Dawidi yavuze ngo iki? Yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungere wanjye sinzakena, Uwiteka niwe mwungere wanjye sinzahangayika, Uwiteka niwe mwungere wanjye sinzicwa n'inzara, Uwiteka niwe mwungere wanjye sinzambara ubusa. Birashoboka watakira abana n'abantu bakumvira ubusa, birashoboka umuntu yakumva ntagire icyo akumarira, ariko nguzaniye itangazo kubwira ngo hari Imana itakumvira ubusa,
hari Imana ihindura amateka. Ndagira kubwira ngo nyeganyeza umutima wawe, ubwira ngo yahabaye cyagiye n'ubira cyahari, uyibwira ngo humura, ubwira umutima wawe ubwira ngo humura. Niba hari inshuti yawe ufite yihamagare, uyibwira ngo humura. Amagambo abantu bakuvugaho ari munsi y'Imana yakuvuzeho. Ijambo Imana yakuvuzeho riri hejuru y'abadayimoni bakuvugaho. Ijambo Imana yakuvuzeho riri hejuru y'abarozi bakuvugaho. Iki Imana yakuvuzeho ntaho kizajya. Ni wenda ubukwe bwawe bupfuye inshuro nyinshi, nibucaka bupfuye inshuro nyinshi ntabara, ariko ijambo Imana yavuze niko yabwiye Yeremiya. Aramubwira ngo Yeremiya we, wabonye ukuntu ndindi ijambo ryanjye nkaririnda ibihe n'ibihe. Tuvuge ngo amina rata. Ndagira kubwira ngo komera rero, iringira Imana nshuti yanjye. Nakubwiye ngo birashoboka ko uyu mwanya uri kwinjira muri sitoke ukabona ko byarangiye. Birashoboka ko n'abatike wacuruzaga urimo urinjira ukabona ko byarangiye. Birashoboka ko uyu mwanya urimo urabona kuri ku munota wa nyuma, ariko nonaha Imana yatabara, nonaha hari ibyo Imana yakora. Iyi Mana irihagije mu bumana bwayo. Iyi Mana yashyigikiye Daniel, niyo Mana dusenga kandi dukorera. Yesu ashimwe cyane. Iyi Mana yabanye na Daniel ikabana na Meshaki, Saduraka na Abedenego. Iyi Mana yashyigikiye Daniel. Jambo ryatubwiye ngo nuko Nebukadinezari ahera ko yikubita hasi yubamye. Haleluya. Ngo kuza Daniel arategeka ngo bamwosereze imibavu, bamutambira ibitambo. Haleluya. Ndagira kumbwira ngo komera rero, nawe iringira Imana. Imana izabana nawe, Imana izakugirira neza, Imana izagutabara. Witinya, wibura ibyiringiro, mu ijuru hari Imana. Kongera mvugira ngo amina. Mu ijuru hari Imana nshuti yanjye. Wicika intege, wibura ibyiringiro. Ndagira kumbwira ngo komera. Iyo habaye cya gihe, n'uyu munsi iracyari Imana. Iyo habaye cya gihe, Yesu ashimwe cyane. Imana yahabaye cya gihe, n'uyu munsi iracyari Imana. Birashoboka ko uyu mwanya wumiwe, wabuze ibyiringiro, urabona ko nta hepfo nta ruguru. Yesu ashimwe cyane. Urabona ko nta hepfo nta ruguru. Haleluya. Amafaranga uri wiringiye yarangiye. Ndagira ngo yongere hasubiremo neza, yongere hasubiremo neza, yongere hasubiremo neza, kugira ngo tuhumbe neza igitabo cya Daniel. Tugiye kongera dusubiremo ijambo ry'Imana. Twasomye mu gitabo cya Daniel ibice byaho 2 umurongo waho wa 46. Yego. Hatubwiye ngo nuko umwami Nebukadinezari haravuze ngo nuko umwami Nebukadinezari yikubita hasi yubamye. Ngo yikubita hasi yubamye. Aramya Daniel. Ategeka ko bamutambira ibitambo. Bakamwosereza imibavu. 47. Yego. Nuko umwami abwira Daniel. Haravuze ngo nuko umwami abwira Daniel ati, nukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana. Niyo mwami w'abami. Kandi nihishura ibihishwe. Kuko ishobora guhishura ibyo byahishwe. 48. Yego. Nuko umwami ahera ko akuza Daniel. Haravuze ngo nuko umwami ahera ko akuza Daniel. Amugororera ingororano nyinshi. Zikomeye. Amuha gutwara igihugu cyoswa cy'i Babuloni. No kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose. Babuloni. Ngirira ku murongo wa 49. Maze Daniel asubiza Saduraka na Meshaki na Abedenego. Umutware w'igihugu cy'i Babuloni. Yego. Umwami arabubaha. Yego. Ariko Daniel we aguma ibwami. Twongera tuvuge ngo amina. Ndagira kubwira ngo n'impamvu y'amagambo tuyasubiyemo, nagira ngo iri jambo uze kuryumva neza. Iki cyari igihe umwami yaramaze kurota inzozi. Yesu ashimwe cyane. Atangira itegeko ryakubwira ngo ahari Imana yemeye ko umwami arota kugira ngo Daniel azisobanure, hanyuma Daniel abona agaciro. Haleluya. Ryakubwira ngo Imana ifite inzira nyinshi yanyura gutabara. Imana ifite inzira nyinshi yanyuramo. Wirebera Imana yuko umuceri warangiye mu nzu ngo ubure ibyiringiro. Wirebera ko uyu mwanya amafaranga yashize ngo ubure ibyiringiro. Wirebera ko uyu mwanya fiance yagutaye ngo ubure ibyiringiro. Niwemera ko shitani agutwara intekerezo, ahubwo bwira Imana ngo ufitiye icyizere. Hatubwiye ngo nuko umwami akuza Daniel, aramukuza mu gihugu cy'i Babuloni, ngo amuhe ubutware bwo kuyobora abanyabwenge bose mu gihugu cy'i Babuloni.
Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo Imana ifite inzira nyinshi yanyuramo ukabona ubutabazi. Imana ifite ahantu yanyura ukabona ineza y'Imana. Wibirambirwa wibivamo, wibura ibyiringiro. Yesu aracyari ku ngoma. Muri byuzuye Umwuka Wera aravuga ngo Mana si rimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe. Aravuga ngo hari amarira wahinduye umunezero. Ndagira ngo uyu mwanya rero ongera wiringire Imana nshuti yanjye. Igihe uhagazemo n'abandi bagiciyemo, nongere kandi nkubwirire ijambo ngo nta kigeragezo na kimwe kitari rusange mu bantu. Nta kigeragezo na kimwe kitari rusange mu bantu. Nta kigeragezo na kimwe kitari rusange mu bantu. Uyu mwanya wa none ongera ugire ibyiringiro nshuti yanjye. Ndagira ngo ibyo bigutinya, ibyo bintu ubona uri gutinya, ibyo bintu ubona bidashoboka, ibyo bintu bitazahinduka, Imana ifite imbaraga zo kubihindura. Wowe uvuga ngo ndabona bitazemera, wowe uvuga ngo ndabona bitazakunda, Imana irabishoboye ngo ibihindure bikunde. Wowe kubura ibyiringiro nshuti yanjye, wowe kubura ibyiringiro komera, ongera usubira ku rufatiro, ongera wiringire Imana, ongera wizere Imana. Ndagira ngo komera, girira Imana icyizere. Kwezi tugiye kwinjiramo, umwaka ugiye gusoza. Ndagira ngo uyu mwaka ugiye gusoza, gira ibintu usuzugura, gira ibintu utesha agaciro, gira ibintu utangira gusingira muri wowe, gira ibintu utangira kwiyaturiraho. Wikomera kwicwa n'agahinda, va muri ubwo buriri, iyaturiraho ibintu byiza. Nigeze mvuga aya magambo ndi kubwiriza, harimo umuntu ngo warimo nkurikirana rwayo ukuguru. Ubwo nari ndimo nsenga ngo yizeye ko ukuguru gukize. Uyu muntu yarambwiye ngo yaramaze igihe kirekire rwayo ukuguru, yaranakwivuje ngo biranga, ariko yizeye gusa ndi gusenga ka kaguru karakira. Ntabwo ari byo binzanye, ariko ndakubwira ngo hari Yesu ukiza, hari Yesu ukiza. Uyu mwanya Imana ya Danieli niyo Mana yawe, niyo Mana usenga, niyo Mana twiringiye. Iyakuje Danieli, iyabanye na Danieli, iyamugiriye neza kugira ngo umwami yikubite hasi. Biratubwiye ngo yikubite hasi yubamye. Aravuga ngo Danieli, habeho Imana yanyu, kuko ariyo Mana nyamana ibasha guhishura ibihishwe. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka kuri kurebesha amaso ukabura ibyiringiro rwose, kandi nushira muri ekonomi yawe n'ubwenge bwawe ntabwo uri bwumva neza y'Imana. Ariko nureka ubwenge bwawe ukabushyira ku ruhande, warangiza ukiringira Imana, uraza kuba ari neza y'Imana. Niwiringira Imana urabona ikimenyetso cy'ibyiza, niwiringira Imana urabona ineza y'Imana. Ndagira ngo humura rero, ibyo bintu bidashoboka Imana irabishoboye. Iyabanye na Danieli, ndumva ariyo mugabo natinzeho. Danieli yahagaze mu gihe cyahamye Imana neza, avugira Imana neza. Ndagira ngo nawe rero ongera wiringire Imana. Uyu mwanya uri kubona ko kuri konti amafaranga yarangiye, uri kubona ko nyirinzu byanze, ubanda wicanye na Piriyabe bamaze kwikwandikira, ariko ongera wiringire Imana. Niwizera Imana, Piriyabe irabazera, Imana yacu iragucira inzira wishyure. Mpagaze mu byiringiro no mu byizero, ndumva mfite kwizera kudashidikanya ko uyu mwaka uraza gusoza. Umuntu wese wasenze akaba imbere y'Imana abonye ikimenyetso cy'ibyiza. Umuntu wese wabanye n'Imana, Yesu ashimwe cyane, umuntu wese wabanye n'Imana, tuvuge ngo amina, haleluya. Ndizera nashidikanya ko uyu mwaka turaza kubona neza y'Imana. Uyu mwaka ukwezi gusigaye n'iminsi mikeya, numva hasigaye ukwezi n'iminsi mikeya cyane, iminsi itarenze 10 n'ingahe, ni iminsi mike cyane, ni iminsi mike cyane. Kwezi kugiye kurangira, kwezi kwashize, ni iminsi mike cyane isigaye. Hasigaye ukwezi, hasigaye iminsi mike ngo ukwezi kurangire, hasigaye iminsi mike ngo mwaka tuwurangize. Ndagira ngo wiringire Imana. Uyu mwaka ugiye kuvamo, uyu mwaka ugiye gusoza, uvuge ngo ibyangerageje n'ibyangoye, bya bindi byanduhije, bimwe byanze guhinduka, ubibwira ngo uko uyu mwaka musotsemo ni nako mbisize inyuma nsingiye ibyiza. Yesu ashimwe cyane. Kwizera ni iki? Kwizera ni ukwizera udashidikanya yuko ibyo wabwiye n'Imana bizasohora. Kwizera ni ukwizera mbese kurema. Ndagira ngo uyu mwanya ugire ibintu urema ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ugire ibintu urema, ugire ibintu urema. Uvuge ngo nizeye ko iyabanye na Danieli ariyo Mana igiye kubana nanjye. Nizeye ko yashyigikiye Danieli ariyo Mana igiye kubana nanjye. Aba basore bari abanyagano mu gihugu cy'i Babuloni, ariko ntago batobwa bakora abanyagano, ahubwo biringiye Imana, ahubwo bizeye Imana. Ndagira ngo ni ukuri komera.
wibura ibyiringiro nshuti yanjye, wibura ibyiringiro wewe yewe munyamasengesho kunyumva, wibura ibyiringiro muri muna wanjye musaza wawe. Nijye mbwira ngo humura, izera Imana, wikwemera kurwara umutwe, wikwemera kujya mu byaha ngo nibwo uribona amahoro. Oya, va mu byaha wiringira Imana, Yesu azakugira neza, Yesu azagutabara. Umaze igihe kirekire ucuruza bikanga, akira gucuruza byemere mu izina rya Yesu Kristo. Umaze igihe kirekire ubengwa, akira gushyingirwa mu izina rya Yesu. Ndumva ineza y'Imana, ndumva umwuka w'Imana, ndumva umwuka w'Imana. Niyo ngo abantu turi kumwe, abari kunyumva, niba wambaye kuteri, niba uri mu kazi ukaba uri kunyumva, niba utagiye mu kazi ukaba uri kunyumva, niba uryamye ukaba uri kunyumva, tangira kwizera, tangira kwizera, tangira kwizera, tangira kwizera. Ndumva hari ibintu ngiye kurema ku buzima bwawe, ndumva hari ibintu ngiye kurema mu izina rya Yesu, ndumva hari ibintu ngiye kwatura Imana ikabirema, ndumva hari ibintu ngiye kwatura ku buzima bwawe Imana ikabirema. Biragusaba kwizera cyane, biragusaba kwiringira Imana, biragusaba kwizera Imana. Nijye mbwira ngo nukuri, ibyo ubona byari byanze, Imana igiye kubihindura bishya. Ibyo ubona bidashoboka, Imana igiye kubihindura bishya. Niba wizeye ko inzara ivuye mu rugo, tangira wizere ko Imana ivanyemo inzara, tangira wizere Imana ko ivanyeho inzara. Nijye mbwira ngo nukuri, birashoboka ko utwaye imodoka ukaba utaha Imana icyubahiro, ariko uwo mutima wawe uyihereza icyubahiro. Niba udatwaye imodoka, yizamura icyubahiro, uyibwira ngo ndagushimiye ko nkuye mu bunyage, ndagushimiye ko nkuye igisuzuguro cy'abadayimoni, ndagushimiye ko untabaye, ndagushimiye ko untabaye, ndagushimiye ko umpindura amateka. Wowe umaze igihe kirekire upfusha ubukwe, tangira kwizera ubukwe, tangira kwizera ubukwe, tangira kwizera ubukwe. Reba uko icyo kiganza cyawe cyambara impeta, ukibwira ngo ndizeye ko nambaye impeta, ndizeye ko nambaye impeta, ndizeye ko Imana igiriye neza, ndizeye rere boninivo taya gloria. Tangira kugira ibintu wizera, tangira kugira ibintu urema. Yesu ashimwe cyane. Dawidi amaze gusobanukirwa ineza y'Imana, yaravuze ngo sinzapfa nzarama, sinzapfa. Aravuga ngo sinzapfa nzarama, rere boninivo. Aravuga ngo sinzapfa. Ndajya mbwira ngo wamaze igihe kirekire urwaye, abaganga bakubwiye kutazakira, abaganga bakubwiye ko ugomba gutegereza Imana, abaganga bakubwiye ko iyo ndwara itakira, ariko akira gukira mu izina rya Yesu, akira gukira mu izina rya Yesu. Umaze igihe kirekire urwaye diyabete, akira gukira diyabete, akira gukira diyabete, akira gukira diyabete. Umaze igihe kirekire urwaye sida, akira gukira sida, akira gukira sida. Umaze igihe kirekire urwaye kanseri, akira gukira kanseri, akira gukira kanseri. Umaze igihe kirekire urwaye amaguru, akira gukira y'amaguru. Urwaye mu mpyiko, akira gukira impyiko. Urwaye umutwe udakira, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe, akira gukira umutwe. Rere boninivo, akira gukira umutwe. Nakubwiye ngo turi mu ijambo bita kurema, turi mu ijambo bita gushyigikirwa n'Imana, gushyigikirwa n'Imana. Imana yashyigikiye Daniel mu kuza mu gihugu cy'i Babuloni, nawe Imana igushyigikira nshuti yanjye. Uwo maze igihe kirekire ubengwa, akira gushyingirwa, akira gushaka, akira mariage, akira mariage, akira mariage, akira gukora ubukwe, akira gushyingirwa, akira gushyingirwa. Maze igihe kirekire ushaka umwana, akira gutwita, akira. Nagira nkubwira ngo uri kunyumva, uyu mwanya ntuwukereshe, kuko ibyo wizeye uraza kubona, uraza kubibona. Ibyo wizeye uraza kubibona. Mpagaze mu mbaraga z'Imana ishobora byose. Nuvuge ngo ibyo ni by'aba pasiteri, oya, ntaho turi buhurire, nta nicyo ndi bukwake, nta nubwo turi bubonane. Ndagira ngo wowe wizere Imana, wowe wiringira Imana, wumve ko hari ibyo Imana igiye guhindura, wumve ko hari ibyo Imana igiye gukora, wumve ko hari ibyo Imana igiye guhindura. Uyu mwanya wa none iki gitondo, umva ko hari ibyo Imana igiye guhindura. Umva ko ineza y'Imana ije ku buzima bwawe, umva ko ineza y'Imana ije ku buzima bwawe, umva ko ineza y'Imana ije ku buzima bwawe. Umaze igihe kirekire uri kurira, akira kunezerwa, akira kunezerwa, akira kunezerwa. Uyu mwaka utari warangira, akira ineza y'Imana, akira ineza y'Imana, akira umugisha w'Imana, akira amahirwe y'Imana, akira favor y'Imana. Umaze igihe kirekire ubabaye, akira guseka, akira guseka. Umaze igihe kirekire ukora, ibyo ukoze byose biragucika, akira ineza y'Imana, akira gukora bikemera, akira gukora bikemera, akira gukora bikemera. Umaze igihe kirekire ufite amadeni, ugerageza kwishyura bikanga, ndetse n'iyo uyishyuye uhita winjira mu yandi madeni. Akira ineza y'Imana, hari Imana ihindura amateka. Bwana Yesu wasifiwe. Hari Imana, hari Imana, hari Imana ihindura amateka. Rere bozekire do payini glory. Uri kuryama ukarara mu marimbi, uri kurota inzoka, uri kurota abantu bakwirukankana, uri kurota ibisimba byinshi, uri kuryama ukabura amahoro, uri mu nzozi mbi. Akira kurota neza, akira kurota neza.
uri kurota bapfuye, akira kurota neza, akirere boninivo, akira kurota neza. Ufite ibibazo byinshi wanagambiriye kwiyahura, Imana iri kunyereka, akira neza y'Imana, ntabwo ukiyahuye, ntabwo ugipfuye, ntacyo kibaye, ntabwo ugipfuye. Ndagira kumbwira ngo mu kwizera nibigushobokera ukaba wahagarara ahantu hamwe hatuje, ukaba wazamura Imana icyubahiro, uyizamura icyubahiro, nibigushobokera utere haleluya 3 wakira neza y'Imana, utere haleluya 3 wakira gusubizwa, utere haleluya 3 wakira ibyo usengeye. Ndagira kumbwira ngo nonaha tangira wiringira Imana, hindura isengesho. Wajya uvuga ngo Mana nubishobora uzangire neza, Mana nasengeye aha sinasubizwa, Mana narasenze sinatabarwa, Mana dore diabete iranyishe, Mana wambwiye kuzankiza, Mana kanseri, Mana inzara iranyishe. Oya, bwira Imana ngo ndakize, bwira Imana ngo ndakize, bwira Imana ngo mbaye muzima, bwira Imana ngo ndakize, bwira Imana ngo ndashubijwe, bwira Imana ngo ndashubijwe. Wibwira ngo nashatse akazi ndakabura, bwira Imana ngo akazi ndakabonye, bwira Imana ngo ndakabonye, bwira Imana ngo ndizeye. Tangira wizere Imana, tangira wizere Imana. Iya turiho akazi, iya turiho ibintu byiza, ibyo wasengeye umva kugiye kubibona, ibyo wasengeye umva kugiye gusubizwa. Birashaka ko uyu mwanya uhora mu byaha, tangira kumva ko uvuye mu byaha, ntabwo uzaguma mu byaha, so uzaguma mu mubabaro, so uzaguma n'amarira, so uzaguma n'agahinda. Mama, Imana ije ku rugo rwawe, papa, Imana iraje ku mugisha wawe, Imana ifunga umugisha wawe, Imana ifunga amahirwe. Iyabanye na Daniel ije kubana nawe, iyabanye na Daniel ije ije kukugirira neza. Ongera wiringira Imana nshuti yanjye, ongera wisere Imana. Hereza Yesu amahirwe ya kabiri. Nigeze nkunda abasore 3 Meshaki, Saduraka na Abedenego, bamaze kubajugunya mu itanura ry'umuriro, ubwo babakuragamo ngo binukirije imisatsi yabo, bumva ntacyo yabaye, basenga ubwoya bwabo ntacyo bwabaye, basenga n'imyenda bambaye iracyari mizima. Hari Imana ifite imbaraga rero, hari Imana yihagije. Ndagira kumbwira ngo uyu mwanya niwongera kubura ibyiringiro, nusinzira wizigure cyane, nusinzira usinzira neza, wumve ko Yesu yihagije. Mu byazanye Yesu ku isi no kukurengera byari birimo, cyatumye Imana itanga umwana we kinege, nukugira ngo ubone neza y'Imana. Bakubwiye ko utazashaka, akira gukingirwa. Bakubwiye ko utazakira, akira gukira. Bakubwiye ko nta kazi uzabona, akira akazi. Uri gugatsindwa, akira ubwenge. Ukunda kubengwa, akira gushaka. Urashaka umwana, akira kubyara. Urashaka akazi, akira reboninivo, akira akazi. Urarwaye, akira gukira. Aya magwari Imana kurya, akira gukira. Urwaye umugongo, akira neza y'Imana. Ufite amarira menshi, ufite agahinda, akira umunezero w'Imana. Wabuze ibyiringiro, ongera wakira amahoro, ongera wakira gukomera, ongera ukomere cyane. Oya, bwira umutima wabwira ngo mutima wanjye ceceka. Iyo habaye cya gihe nubiracyari Imana.